Bamwita Ndimbati uherutswe gufunga azira gufata ku ngufu cyangwa se gusambanya umwana utaruzuza imyaka y'ubukure, bivuze yuko yasambanyije umukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure. Ariko Ndimbati iminsi afunzwe, RIB cyangwa se ikigo gishinzwe ubugenzacyaha mu Rwanda cyakomeje guperereza neza kugira ngo kimenye icyihishe inyuma y'ibi byose. Uyu mukobwa rero yagiye kuri cano yitwa Isimbi TV, nibwo yakoze ikiganiro avuga yuko Ndimbati yamuteye inda kandi akanamusambanya, yamusindishije, yamuhaye inzoga irimo shokora kugira ngo naze kumva ko ibishye ahubwo ari buze kuyinywa nk'unywaje. Umukobwa rero yiyahuje inzoga arazinywa, nyuma yo gusinda nibwo Ndimbati yamujyanye muri loji aramusambanya. Nyuma yo kumusambanya uyu mukobwa bivugwa yuko yakangutse yisanga muri loji ari kumwe na Ndimbati. Uyu mukobwa nyuma yuko yisararanza agashaka gushwana, Ndimbati aramubwira ati tuza abana n'umwana navuka njye nzagufasha kumukurerera, nzamukurira, nzaguha buri kimwe cyose uzifuza numara kubyara aba bana, nta na kimwe uzamburana. Ndimbati niyo magambo yivugiye akimara kuryamana n'uyu mukobwa, ariko uyu mukobwa we akivugira yuko igihe yaryamanaga na Ndimbati yari afite imyaka 16 y'amavuko. Uri kumva yuko yari umwana ukiri muto cyane, ariko kubera iperereza ryakozwe neza kandi rigakorwa bibyesuye kandi bigakorwa binonosoye neza, uwitwa Firidausi cyangwa se uwitwa ko yaryamanye na Ndimbati byarangiye abyaye abana b'impanga. Ubwo yabyaye abana b'impanga babiri b'abakobwa, yarabyaye arabibaruka. Ndimbati aramufasha nk'ibisanzwe, akajya amwishyurira inzu, amumenyera icyo kurya, icyo kwambara ndetse no kwambika abana. Ndimbati akajya bimumenyera buri kimwe cyose. Vuba aha ngaha rero uyu mukobwa yashatse uko ashwana na Ndimbati kugira ngo abone ahagurukira kugira ngo amwake icyo ashaka nyamukuru. Ndimbati rero yaze gushwana n'uyu mukobwa, cyangwa se haje gucaho akantu ko gushwana, babura uko bavugana. Umukobwa atangira kubura amafaranga nayo kwishyura inzara yabura, ahitamo kwitabaza itangazamakuru. Ndimbati tumuzi yuko akina filimi y'uruhererekane ica kuri YouTube, akaba ariyo Papa Sava, akaba ariyo yaktingamo, yamenyekanye mu bikorwa bigiye bitandukanye, kwamamariza amakampani agiye atandukanye ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndimbati rero uyu munsi yaje gufungurwa agirwa umwere. Ubu ngubu ni umwere rwose, ubu ngubu nta cyaha na kimwe kiri kwemeza yuko Ndimbati yaba yafunzwe. Ubu ngubu rero witwa Ndimbati yafunguwe, yasubiye mu buzima bwe bwa buri munsi. Ariko uyu mukobwa witwa Firidausi marakorerwaho iperereza ndetse na RIB, bitewe nuko uyu mukobwa baje kuvumburwa yuko igihe yasambanaga na Ndimbati yari yujuje imyaka y'ubukure, kubera yuko bakomeje gukora iperereza basanga uyu mukobwa neza yavutse mu mwaka w'ibihumbi 2000. Igihe basambana uyu mukobwa cyangwa se igihe aryamana na Ndimbati, uyu mukobwa yari afite imyaka igera kuri 18 hafi 19. Uyu mukobwa rero bivuze yuko igihe yaryamanye na Ndimbati imyaka yari ayujuje, ahubwo ari agakino yahimbye kugira ngo yibonere amafaranga. Agakino rero yahimbye nta kandi, yayitabaje itangazamakuru, ararira, yerekana emotion agaragaza ko ababaye, ariko ntago ababaye, ari ukubeshya kugira ngo abone uko afata amafaranga. Ni ibintu koko yari amaze iminsi ategura kugira ngo abone amafaranga. Uyu mukobwa nyuma yuko abona Ndimbati amwimye amafaranga, uyu mukobwa yatse Ndimbati amafaranga agera kuri 5 miliyoni, kandi Ndimbati n'akabara afite 5 miliyoni ntago zigeramo. Ndimbati yarabahakanira aravuga ati njye 5 miliyoni ntago nazibaha, kandi abana ntago nanze kubarera. Afite abana b'abakobwa babiri b'impanga bakiri bato, bari mu myaka 2 cyangwa se 2 n'igice hafi aho ngaho. Abo bakobwa rero babiri ba Ndimbati bivugwa yuko Ndimbati ngo yanze kugaburira abana, yanze no kubafasha. Uyu mukobwa ahitamo kwitabaza itangazamakuru. Nanone ku rundi ruhande umunyamakuru witwa Sabe ukorera kuri Simbi TV, nawe ibi bintu bivugwa yuko abifitemo uruhare, bitewe nuko yakoresheje ikiganiro uyu mukobwa avuga yuko Ndimbati amurimo agomba kumuha amafaranga kugira ngo atamuteza RIB. Mu kumuhamagara yo kuri telefone, Ndimbati yavuze yuko n'amafaranga yifite kandi nta nayo yamuha 5 miliyoni. Urabyumva ko ari n'amafaranga menshi cyane.
ni amafaranga menshi cyane koko. Uyu mukobwa rero gukorerwaho iperereza, abantu benshi bakomeza bamugarukaho, inzego z'umutekano zikomeza zikurikirana bino bintu, ariko Ndimbati bitewe n'uko bamubona abantu benshi bagakomeza bavuga ati Ndimbati ni umwere, Ndimbati ntabwo yabikora bino bintu, ariko inzego zishinzwe umutekano ziravuga ati turaba tugushyize sheni, nyuma y'uko tubona kuri kuzira ubusa turahita tukuvanamo. Ndimbati ntabwo yanegosiye kuko yemeye ibyo leta y'u Rwanda imubwira, arabikurikiza neza. Ubu ngubu rero uri gukurikirwaho neza cyangwa se uri gushinjwa icyaha cyo kubangamira ikiremwa muntu ni uwitwa Firidawusi, umukobwa ushinjwa yuko cyangwa se bivuga yuko yaba yarabeshye yuko Ndimbati yamufashe ku ngufu, kandi cyangwa se bakaba barumvikanye ku neza. Ndimbati yemera yuko yari yamanye n'umukobwa kandi yemera inda, yemera n'abana karabe. Ndimbati nta na kimwe atemera, ahubwo uyu mukobwa ubu ngubu tuvugana ari muri gereza, arafunze, ariko afunzwe iminsi mike y'agateganyo kugira ngo babanze gukora iperereza. Uyu mukobwa nibabona ari kuzira ubusa nawe bazamurekura yitahire, ubundi ibintu bisubire mu buryo bwabwo. Ndimbati rero uyu muhungu Ndimbati, uyu mugabo ufite imyaka 51 y'amavuko, akaba ari n'umukinnyi wa sinema nyarwanda, niho sinema nizo zatumye yamamara Ndimbati. Muri filimi zose yagiye akina, mu tuvido yagiye agaragara, Ndimbati agaragara ko ari umuntu ukunda gusabana. Icyo ngusaba rero, kanda subscribe hano kugira ngo ukurikirane inkuru zigiye zitandukanye, tuzaza tugutegurira inkuru zivugwa hirya no hino, amateka y'abastari, inkuru zigenda zivugwa hirya no hino ku isi yose. Nahangaho uyasanga kuri Sogo TV show, amakuru y'ubwenge ndetse n'inkuru zegeranyije kandi zimeze neza. Nahangaho uzaza uzisanga kuri Sogo TV show. Ciao ciao, Imana ikomeze bane nawe.